Ni igitego kimwe kuri kimwe Rujugi. Ekipe ya Piramide ni ekipe ya Peri niyo yabanje igitego ariko baza kucyishyura. Ekipe ya Urona yabuze iki kugira ngo ibashe kuba yarinda igitego yari ifite no kugira ngo ibe yakwishyura? Mbere na mbere ndashimira abakinnyi kuko bakoze. Wari umupira mwiza, wari umupira ugenda, kandanda yatewe, sibyo? Ikindi ndashimira abafana ba Peri ni ukuri. Imana ibahe umugisha, ikipe yanyu murayikunda, ikipe yacu turayikunda, ariko kuba tutabonye amanota atatu si byiza, ariko si byiza kubera ko turi iwacu, tugomba kujya kwa Piramide, ariko tuzakina umupira wa Afurika n'umwe, ngira ngo uko twabonye uko babonye igitego hano nabo natwe niko twakibona iwabo. Yego, urabona hari icyizere ko muzayitsindira mu Misiri? Icyizere kirahari kuko mfite abakinnyi beza, mfite ekipe nziza itandukanye n'umwaka ushize idutsindira iwabo. Ndizera nashidikanya yuko ekipe yanjye izitwara neza kubera ko ubuyobozi buyiri hafi, kandi n'abakinnyi bahawe mesaje nyuma y'umukino ndetse na mbere y'umukino bari bayihawe. Tuzagenda nka ekipe ishaka kugira ngo ibone igitego hanze, kuko nayo Piramide yabonye igitego hano, tugomba kubona igitego iwabo, hanyuma urundi rugaca Imana. Kuki waje witwaje Scott uje hano munoze mu kiganiro? Ngende generali mu bafana my friend. Mfite Scott esheshatu. Izindi ziri hariya hirya, ni ukuvuga ngo wari zicunga umutekano waho ndi buge kira kitu. Iyo ukomeye uba ukomeye, iyo uryoshye uba ubyumva. None se ni ekipe ya Piramide, bamwe baravuga ngo koroneri ntabwo yari yavuyemo igitego, nkawe ku ruhande rwa nk'umukunzi wa Peri wabibonye? Njye ndi umufana n'umukunzi, kuvuga ko atariyo ntacyo nshobora kubivuga kuko sindi umusifuzi. Umusifuzi nimba yayemeje niyo, njyewe ndi umufana ntacyo narenzaho. Ekipe yawe nk'amanota wayiha ku ijana cyangwa ku icumi uyu munsi wabonye? Nayiha 85 ku ijana kubera ko basore bakoze, nubwo byanze football is a football, umupira ni umupira, kunganya, gutsindwa no gutsinda. Icya mbere ni uko twebwe abafana cyangwa abakunzi tugomba kubyakira cyangwa se n'uburyo tubifatamo. Ariko nanaha abafana ba Rayon Sports Felicitation, kuko wabonye ko abenshi bafana bari baje gufana Piramide nubwo bareka ibyabo bakaza gushyigikira iby'abandi. Ubundi no muri gahunda yo kuba nakwiyamamaza kuyobora Rayon Sports kugira kubera ibibazo ifite, numva nabikemura nubwo nta mafaranga afite ariko mfite mu mutwe. None se ubwo wahita ubwo ugiye kuyobora Rayon Sports byahita bibaho nk'aho uvuye ku ikipe ya Peri? Oya, nayiyobora ariko ntayikunda. Nayobora ntayikunda ariko nkayiyobora kubera ko ifite ibibazo byinshi, aho ubona abafana barenga 1000 bareka ibibazo Rayon Sports ifite, bareka ibibazo bafite mu bafana babo, mu bakinnyi, muki bakaza, ni ukuvuga ngo babuze aho bajya. Ni imburamukoro, niyo mpamvu nyine akaje kose baragafana iyo gahuye na Aperi. Niyo wazana ubwo sinzi niyo wazaniye muri Congo, mu Burundi, muri Tanzania, muri Kenya, iyo ariyo yose yaza nzi neza ko bayishyigikira. Ariko rero kuyishyigikira ni byiza kubera ko ntabwo bakunda Aperi, ko natwe ntitubakunda, ariko byaba byiza babanje gukemura ibibazo bafite ubwabo. Bavuga ko ari ikipe y'abafana kandi ibibazo bizakemurwa n'abafana, ntabwo bizakemurwa n'ubuyobozi. Niyo mpamvu rero navuga ko nabaha Felicitation kubera ko baratsinze ku giti cyabo, kubera ko ntibaheruka ibyishimo, haba muri shampiyona ntibari batsinda, ariko kubera ko Aperi inganyije na Piramide barishimye birenze uburyo birenze uburyo batwara igikombe. Yego, ahangaha nawe ntubaye nka wasiri bavuze ati Aperi niramuka ikuyemo Piramide nzaba umukunzi wa Aperi, nzaba umukozi wa Rayon Sports ariko mfana Aperi? Harya wasiri ninde? Ko nanjye ntago muzi wasiri. Ni umunyamakuru wa Rayon Sports kuri Rayon Sports.
nyone se ngere Sport TV nayo nzinzi bite ntago kuri radio zose ziri mu gihugu ntabwo nzi ko hariho radio Rayon Sport kandi sinjye nkurikirana ibya Rayon niyo mpamvu wasibona muzi eh numufana numuvugizi numuyobozi nzi w'ikipe eh none se kuvuze ko ari umukunze kandi waruvuze ko ari umunyamakuru numunyamakuru akora ikiganiro cya Rayon Time eh wonje wonzi ningabo wo ntago muzi eh wonzi ningabo yatanze ubutumwa ari kubaha ubwo nawe waruvuze tugiye kuyobora Rayon Sport utayikunda eh reka nkubwire yatanze ubutumwa ariko simuzi sinanabwumvishe kora uyutazwe yutazwe n'abantu bakoze ubwo butumwa bwawe naho bugera kuba nabumenye rero urumva ko namo ntago mbizi kimwe n'abandi banyarwanda benshi cyane 90% ntago babizi kubwo butumwa yabutanze keretse wende yo butangwa na ngabo cyangwa prezida wa Rayon cyangwa se vice prezida wa Rayon cyangwa se ESG ariko nawe nzi ngewe uri kubona APR ukuntu yari meze uburyo ya kinye n'ikipe ya piramide abantu benshi bari bazi gukomeye ikaba yayikuramo igitego bakaba banganya ku ruhande rwawe ni APR ubona gute ni APR abonye gute ahazaza ha ni APR nziza ni APR ifite intumbero ni APR yurira indege ni APR ikina n'amakipe yo hanze yasohokeye ibihugu byabo mu ma club yabo njyewe icyo nakubwira nuko APR imeze neza kandi muri football kunganya bibaho no gutsindwa bibaho no gutsinda twebwe intumbero yacu nuko tugomba gukina kandi turi muri Champions League nabyo byiboke yego ubutumwa waha abakunzi ba APR bamwe na bamwe batishimye icyo na butumwa naha abakunzi ba APR nuko tugomba kwishigikira na equipe yacu kandi dukunda twihebeye twahisemo iki dukeneyeho no kwishigikira kagwe ntago equipe yacu ikeneye akanyenyeri nkuko njye numva mukeba babivuga cyangwa se kuba bakinye natwe ko numvishe ko ibibazo byose byatewe uko ngo imikino yigejwe inyuma ngo bimwe stade amahoro twebwe rero ntabwo ari ibyo ngibyo tugenderaho icyo equipe yacu ishaka nuko tuyishigikira kubera ko tuyikunda namwe murakoze promotion Guri ikibanza cya miliyoni 2,800,000 Bugesera hafi y'ikibuga cy'indege utombora ikindi. Miliyoni 6 Nyamata mu mugi na Kabeza miliyoni 19 kuri kaburimbo. Bigereho na Marshall Real Estate.